abayishimiye kuba ari kumwe namwe muri iki cyumweru cya mbere cya Adventi no guhimbaza iyi myaka 25 y'ibikorwa byo kunga Abanyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Atubwiye yuko Adventi isobanura gutegereza, igihe cyo gutegereza no gutegura amajanibasani, kwihana kandi tuzirikana igitabo cy'umuhanuzi Izayi kurebana cyane cyane aho kivuga amajanibasani, tuzirikana umubare wa Paul Mutagatifu ashishikariza abantu guhinduka Yesu muri icyo gihe cya Adventi, agashishikariza abakristu bose, abana b'Imana bose kuba maso. Intumwa ya Papa ikomeje idusaba kwirinda imyifatire inyuranye no gutegereza amazi ya Kristo, ahubwo tugakomera kuri we, tugakomera ku kwemera gushingiye kuri Kristo Nyagasani. Adventi yunzemo agira ati, idufashe kurushaho kunoza ikenera gushyo ry'ubumwe n'ubwiyunge. Nubwo hari byinshi byakozwe muri 25, ariko ni ngombwa kurushaho gufungura amayira turebera kuri Kristo kandi dushyira mu bikorwa inkurushanyo n'amajambo yavugiye Kibeho agira ati, nimwicuze, nimwicuze, nimwicuze kandi musubireho. Yunzemo agira ati, Kiliziya Gatolika mu Rwanda igomba no kwita ku bikomere by'umuryango nyarwanda nk'uko byavuzwe na Papa na Mutagatifu Pawulo wa kabiri ubwo yasuraga u Rwanda, agira ati, nta mpamvu yo gutakaza icyizere, ni ngombwa kubabarira no kuba umuntu w'ukuri, intumwa z'impuhwe z'Imana mu bantu, kugira ngo hatagira irindi shyano ryagwirira u Rwanda n'Abanyarwanda. Ni ngombwa kubaho mu buzima gikirisitu nyabwo, ni ngombwa kuba umukristu hose, mu kazi, mu kiliziya ndetse n'ubuzima bwawe bwa buri munsi. Ashaka agira ati, ndabasabye mwitwaze intwaro y'ivanjiri, imbaraga z'Imana muzazibona muri Ukaristiya ndetse no mu masakaramentu anyuranye mugomba guhabwa. Asoje agira ati, Imana ibahe umugisha kandi